Nongeye kubifuriza ibihe byiza mwese aho muri hose mudukurikiranye kuri ya channel yacu nako yanyu bishya byiza TV. Ubu rero bati bamwe amatsiko ndabizi yatangiye kuba abana menshi atubu tujye noneho kuganira kuki murabizi iki ni mu cyice cyacu cy'ubuzima cyagira ubuzima bwiza. Ubu rero tukaba tujye kuganira ku rusenda. Menshi mwese mwibuka ka karya rya tekarwo kajya kaza ku rurimi. Ariko benshi mwese munibuka ku buryo rugero batera piti yo bamwe byabananiye kururya. Abandi mu rwibutse mu dusambusa tumwe two ku muhanda, abandi mu rwibutse mu mapirawo mwagiye murya ku maridano atandukanye. Rero benshi mutazi icyo mu bikuru urusenda rumaze ku buzima bwanyu. Ntimujye kure rero ndaje mbafire umuzindi n'imuzingo by'urusenda, ndetse benshi na murano hava mumenye impamvu burya rurya ryata n'ikiba kirya ryata burya ku rurimi urimo kururya. Ntimujye kure ndaje tangire. Burya urusenda nubwo nyine rurya ryata cyane, ni rumwe mu birungo bikundwa cyane na benshi. Kandi byamamaye ku isi kuva kera cyane. Uzwe burya no gukiza indwara zitandukanye, nubwo benshi turukoresha tururya, urumva ko rufite uruhare runini cyane mu kuba dufite bamwe na bamwe kuba rukoresha cyane cyane ubuzima bwiza. Kuryana cyangwa gukara k'urusenda buriya bituruka ku tunyabutabire duto cyane two mu bwoko bwa alkaloide. Ni utunyabutabire tuba mu rusenda dutuma burya ryata, ari byo capsaicine, hakaza capsantine ndetse na capsorubine. Utwo ni two twa tunyabutabire nabwiraga turi mu rusenda dutuma ruryana. Abize by'ubutabire hano murabindusha, ndakeka mwese mubyumva. Urusenda rw'icyatsi rero burya rukiri ku giti, uko rugenda ruhindura ibara nako burya intungamubiri zarwo zigenda ziyongera muri rwo. Ubundi se reka twibaze urusenda ruvamo iki mu by'ukuri? Taje mbamara y'umutsiko. Buri urusenda rwifitemo ibipimo bya vitamine nyinshi umubiri ukenera, kandi ku gipimo kiri hejuru. N'imyunyu ngugu nyinshi cyane. Izo vitamine ndetse n'iyo myunyu ngugu igiye iri mu rusenda ikaba igiye iri hejuru ya garama ijana wasanga. It's amazing. Ntabwo intungano ya vitamine wapfa kuyisanga mu mbuto cyangwa mu bihingwa bimwe na bimwe ku kigero kingana gutya. Aka ni kamwe mu tuntu twihariye tw'urusenda. Harimo vitamine C irimo ku kigero cya 240% igihe ubundi umuntu aba akeneye ku munsi. Hakazamo vitamine B6 cya B6 ingana nayo na 30% iyo umuntu aba akeneye ku munsi. Urusenda urumva ko ni ikintu gitangaje cyane. Hakazamo nanone turacyakomeza na vitamine A ibiri hejuru ya 30% y'umuntu aba akeneye ku munsi. Hakazamo cuivre n'indi ntungamubiri ingana na 14% y'umuntu aba akeneye ku munsi. Hakazamo fer nayo iri hejuru ya 13% y'umuntu aba akeneye ku munsi. Hakazamo na potassium. Izi zose ni intungamubiri zibarizwa mu rusenda, kandi umubiri wacu ukeneye buri munsi kugira ngo ukomeze gukura, kugira ubuzima bwiza no kurwanya indwara. Rero dukomeze n'akamaro k'urusenda ku buzima. Burya urusenda rugisarurwa yaba ari urw'icyatsi cyangwa urutukura, ni imvano ikomeye cyane ya vitamine C. Iyi vitamine ikaba ingenzi cyane mu gufasha umubiri gukora neza, ikaba ikunda kwitabazwa mu gukora icyo bita kohajene. Proteine y'ingenzi mu gusana umubiri ku muntu aba yakomeretse cyangwa afite ibisebe, igafasha no mu gusana udutsi dutwara amaraso, gufasha ku ruhu, ingingo ndetse n'amagufa. Guhora urya buri munsi ifunguro rikize kuri vitamine C birinda indwara zitandukanye, ibyo turabiza infection zishobora kwibasira umubiri, kuko vitamine C yongerera umubiri ubwawo ubudahangarwa. Mbese ubwo twayita nka antibale. Capsaicine n'izindi alkaloide zirimo, ubushakashatsi bwerekanye yuko zifite ubushobozi bwo kurwanya bakteri zitandukanye, kurwanya n'amakanseri amwe n'amwe, kurwanya diyabete, gukuraho uburibwe. Ikindi bwagaragaje ko bugabanya urugero rwa cholesterol mbi mu bantu babyibushye birengeje urugero. Urusenda ruvamo ibinyabutabire bitandukanye guhashya no kurwanya indwara zitandukanye, no gutuma umubiri ubwawo umererwa neza muri rusange. Capsaicine n'ibindi biyigize bikoreshwa mu gukora amavuta na za pomade zimwe na zimwe zifasha mu bavunitse n'ibindi nk'ibyo, cyangwa no muri pomade zimwe zirinda uburibwe, kubabara imitsi n'ingingo. Isoko nziza ya vitamine A n'izindi flavonoide nka beta carotene, alpha carotene, luteine, zeaxanthine
na crypto santine. Ibi byose biri mu rusinda bifasha umubiri kurinda uburozi butandukanye n'ibindi byose bishobora kwangiza. Mu gihe urwaye indwara zikomeye cyangwa stress, urusinda ni isoko nziza ya vitamine B zitandukanye, harimo vitamine B rimwe ariba yiganjemo icyo twakita nka thiamine, na vitamine B kabiri ibirimo icyo twakita riboflavine, vitamine B gatatu nayo ibiri mu rusenda irimo n'icyo twakita nanone niacine, na vitamine B gatandatu irimo nanone icyo twakita pyrrolizine, zifasha mu mikorere y'umubiri itandukanye nko kurinda imikorere mibi y'imitsi, mu gutunganya proteine no gukorwa kw'imisemburo. Urusenda rwifitiye imyunyungugu myinshi nka potassium, ubutare, magnesium, yose ni imyunyungugu ituma umubiri umererwa neza. Harimo potassium ni ingenzi cyane cyane ku mikorere y'uturemangingo n'amatembabuzi, zifasha mu miterere y'umutima n'umuvuduko w'amaraso. Ubutare nabwo bufasha mu ikorwa ry'amaraso. Icyitonderwa, urusenda rubamo capsaïcine ituma rukara cyane kandi rukaryana. Iyo waruriye ku bwinshi rero wumva mu kanwa, ku rurimi, mu muhogo hukera cyane, cyangwa iyo ihuye n'ururinda rwo mu kanwa, mu muhogo cyangwa mu gifu, ushobora kumva umeze nk'uri gucya. Ibi ushobora kubivura unywa amata akonje cyangwa na yahurute y'ubunye, nayo yagufasha kugabanya ubwo buribwe. Ku bantu bo bafite ikibazo cy'uburwayi mu gifu cyane cyane ikirungurira, si byiza kurya urusenda kuko rwongera uburwayi. Ubimenye mu gihe wakoze ku rusenda, ugomba kwirinda gukora mu maso. Mu gihe byakubayeho, gufata amazi akonje ukazajya woza mu maso bikabanya ubwo buryaryate. Rero ndakeka ko mwese abatari bazi byinshi ku rusenda mwanyuzwe, ndetse turacyabategura izindi nkuru nyinshi nziza ku buzima kuri iki kiganiro cyacu, kuri igice cyacu cy'ubuzima bizagenda zikugeraho uko iminsi izagendeza. Rero mbibutse gukora subscribe, share, like, ubundi naho ubutaha mwakoze cyane, mugire ibihe byiza.